dusome ijambo ry'imana mu rwandiko pahoro yandikiye abaroma igice cya gatandatu umurongo wa mbere ni uko tuvuge iki tugumye dukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute tuzi yuko twese ababatirijwe muri yesu kirisito twabatirijwe no mu rupfu rwe nuko uko rero ubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo kuko kirisito yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese abe ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya ubwo twateranijwe nawe gusangira urupfu rw'urwe niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha kuko uwapfuye aba atsindishirijwe ibyaha ariko niba twara na kirisito twizera yuko tuzabanaho abana ho nawe tuzi yuko kirisito amaze kuzuka atagipfa urupfu rukaba rutakimufiteho urutabi ubwo urupfu yapfuye yarupfuye rimwe risa ku bw'ibzaha ariko ubwo ariho ariho ku bw'imana aba ariko abe ariko namwe mwiyumva ko mwapfuye ku bizaha mukaba muriho ku mana muri yesu keresito amen tugiye kuganira ijambo ry'imana tugiye kuvuga hejuru y'ubuzima imibereho y'ubuzima bwateranyijwe na yesu imibereho y'ubuzima bwateranyijwe na yesu kirisito mu isi yose hariho abantu b'uburyo bubiri hariho abantu babayeho ku bwabo hakabaho n'abantu babayeho ku bwa yesu hariho abantu bafite umwuka gusa wo guhumeka hakabaho n'abantu bafite umwuka wa kirisitu hariho abantu babayeho bonyine ubwabo hakabaho n'abantu batabayeho ubwabo ahubwo babayeho barabaye umwe na yesu paul yandika aya magambo tumaze gusoma yabashije ikibazo aravuga ngo tuvuge ngo tugumye dukora ibyaha kugira ngo ubuntu busage impamvu yari abivuze ni uko mu gice cya gatanu yari avuze ngo aho ibyaha byagwiriye ubuntu bwarasaze kandi ubuntu buje bwimi ku bugingo buhoraho noneho abazi ikibazo ngo ese uko ibyaha byabaye byinshi muri icyo gihe ubuntu nabwo bukaba bwinshi bukimi ku bugingo none kugira ngo dukomeze twimi ku buntu dukomeze dukore ibyaha kugira ngo ubuntu twe twakiri ubwo buntu tugahabwa ubwo bugingo dukomeze dukore ibyaha kugira ngo ubwo buntu bukomeze butubemo ari bwinshi pahora aravuga ngo ntibikabeho aravuga ngo nta mu yandi magambo nzira y'ibyo bintu uko byacamo ngo bibeho ahera ko asobanura ubuzima bw’umukirisito wateranyijwe na yesu ndagira ngo ngutangarize ko nta mukiristu ubaho atari, atari kumwe na yesu atari muri yesu yesu atari muri we nawe atari muri yesu ubukirisito umwimerere w'ubukiristo umwihariko w'ubukirisito uri mu rupfu mu rupfu urupfu rwa yesu no kuzuka kwe nizo bituma ubukirisito buba umwihariko kuko mu gupfa kwa yesu imana yagaragaje gukiranuka kwayo igaragaza kuko imana itajya ikina n'ibyaha kandi itareberera ibyaha ahubwo ibihana mu rupfu rwa yesu imana igaragaza kwera kwayo mu rupfu rwa yesu imana igaragaza ko ari nyembabazi ari nyakuri igaragaza ko ari inyembuwe kuko yacunguraga mu rufu rwa yesu hagaragaye ubutsinzi ku byaha no gucungurwa kw'abana b'abantu mu rupfu rwa yesu hagaragaye ko imana ishyaka abantu cyane ishyaka kuzura nabo mu rufu rwa yesu hagaragayemo ubwenge bw'imana wutangaje imana yihishuriyemo yihishura ukuntu imeze noneho mu kuzuka kwe imana igaragaza kuko ari imana itandukanye n'ibindi bintu byose muri urwo rupfu rero ni twizera ngo tukaba abakilisito natwe dupfira tukazuka tukaba umwe na yesu christ tukazukira mu bundi bugingo bushe nicyo cyatumye paul yandika aya magambo aravuga ngo ntimuzi yuko ubu christ bwacu bwahereye mu gupfa ugihe twizeye yesu ko yapfiriye ibyaha byacu agahambwa kubw'ibyaha byacu akazuka kubw'ibyaha byacu igihe twabyizeye twatangiye kubyizera tukabyizera natwe twagiye gukora igikorwa cyerekana ko tuzemeye tubyemeye uko ari ukuri uko kuri kujya kuduteranya na yesu kuri kugira ngo duhinduke umwe nawe niyo mpamvu yababwiye ngo sentimuzi y'uko ababatirijwe muri yesu kuri babatirijwe mu rupfu rwe ubwo kirisito yapfiraga ibyaha kwari ukugira ngo natwe tugiye kubatizwa kugira ngo natwe dupfe ku byaha twerekanye ko kirisito arapfuye natwe turapfuye apfirira ibyaha rimwe risa natwe dupfe ku byaha rimwe risa Nuko uko rero kubw'umubatizo aravuga ngo umunsi twagiye kubatizwa twahambanywe na yesu tuba natwe duhamze ibyaha twahambanywe nawe mu rufu rwe kugira ngo kuko kirisito yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo busha ubwo twizeye urufu rwa yesu tukagwakiriza kujya kubatizwa muri yesu kirisito ibi birigaragaje kuko kwarukugira ngo nituva mu kubatizwa tube tugendeye mu bugingo busha muri yesu kirisito si tugende kuko twagendaga ntidutekereze kuko twatekerezaga aga ntidukore nk'uko twakoraga kuko twateranyijwe na yesu kirisito bibiri iravuga ngo ubwo twateranyijwe nawe gusangira urupfu rwe ni nako tuba duteranyijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe abakirisito ni abantu bapfanye na Yesu bagahamba umubiri w'ibyaha bakaba ari abazuke uko bari bameze baragushinguye bakujyanye kugushingura umunsi w'umubatizo kamere y'ibzaha n'imibereho y'ibzaha yarafuye ku bakirisitu yarapfuye abakirisitu bagomba gutekereza kuko wa muntu wa kera yamitekerereze ya kera n'imyitwarire ya kera yarahambwe ubu barazutse ni bazuke nimba ari ikintu giteye ubwoba ni uguhura n'umuntu mwahambye mugahurira mu muhanda wewe wahambye kamere niba ryayo mu mubatizo kubwo kwizera yesu kirisito bwacyo tugahura na kamere tugahura kamere nzima kandi wazuye mupfu abakirisito benshi barahamze none barazuye aho abakirisito baje gushingura imibereho y'ibyaha n'ubuzima bw'ibyaha babishingura mu mubatizo kubwo kwizera kwizereye isukirisito bakaba hari abazungu bakaba bafite ubugingo bushya n'imitekerereze n'imyitwarire mwinshi wirinde we kuzura ibyo wahamze abakirisito benshi bari mu kuvuga ngo kamere ntipfa abakirisito benshi bari mu kuvuga ngo kamere ntipfa kandi bibiri ivuga ngo mwahanze umubiri w'icyaha ahubwo uri mu kuzura icyapfuye we kuzura kamere yapfuye we kujya i rusororo muri Yorodani rodani yibza ahanguje kuzura icyapfuye gendera mu mibereho mishya abantu bose bari mu kuvuga ngo tubeho nk'uko twishyakiye kandi barizeye yesu ni abantu bazuye abapfu bagenda kuzura kamere kirisito ubayeho nk'uko yishyakiye yazuye umupfu yambaye umupfu ibi biravuga ngo mwitekereze nk'abazuke mwitekereze nk'abafuye mwitekereze nk'abatakiriho mwitekereze nk'abantu bapfuye kuko biravuga ngo twateranyijwe nawe gusangira urupfu rwe kugira ngo duteranywe kandi dusangire no kuzuka kwe kirisito ya firibuze harimo ibisa natwe turafuye uko kirisito yagenze niko natwe tugomba kugenda kirisito yagiye ku musaraba arabambwa natwe twajanye kamere ku musaraba turayibamba kirisito yarahambwe ahamba ibyaha natwe turabihamba duhamba kamere turazuka natwe tugomba arazuka natwe tugomba kuzuka mu bugingo bushya imirongo ikurikiraho yose ni imirongo hano ku gice cya gatandatu cy'abaroma ibwira abakirisito bagomba kwitekereza nk'abazuke n'abantu bapfuye ntibazure umupfu niyo mpamvu ku murongo wa gatandatu aravuga ngo tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho hari umuntu uri kubwira ngo nyabuna ngo kamere ngo ngwira cyari oya umubiri w'ibyaha ni kamere natwe niba twitwarize yesu christ ugende uwo mubiri wuhambe ushingure ujye witekereza nk'umuntu wapfuye yazanga za kera zapfuye twe kugumya kuba imbata z'ibyaha imbata z'ibyaha ni abantu bagenda kuzura icyo bahanze kuko uwapfuye aba atsindishirijwe n'ibyaha nimba wizera ko wapfanye na keresi nimba wizera ko yasukuye tuyapfuye yagupfira ibyaha byaha nawe uba wizeye kuko nawe upfuye nimba wizera ko Yesu kresito yahambwa nawe wizeye kuko uhambwe nimba wizeye ko Yesu kresito yazutse niko nawe wizeye ko kuzutse mu bugingo bushake ufitanye isano ntibyapfuye ntibizahambwe ntaho umuhuriye ariko niba twarapfanye na kirisito twizere yuko tuzabanaho nawe nimba kirisito ariho yarazutse natwe turiho twarazutse nimba kirisito ariho yarazutse nako turiho twarazutse kuko tuzi yuko kirisito amaze kuzuka atagifa urupfu urupfu rukaba rutakimufiteho urutabe urwo rupfu yapfuye yapfiriye rimwe risa niko bibiri tubwira kubwibza aribwo aribwo ariko ubwo ariho ariho kubwima natwe rero tugomba gupfa tugahambwa tukazuka tukabaho tutabayeho ku bwacu tukabaho ku bw'imana aba ariko namwe mwiyumva ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Yesu jesucristo abantu bateranyijwe na Yesu jesucristo mu gitondo na nimugoroba bazabiyubisa kuko babayeho ku bw'imana impamvu y'imibereho yabo ni kubw'imana kuko bapfuye ntibakiri ba bandi ba kera bibiri rero ngo uza wiyumva ujya witekereza ibintu byose bipfira mu mitekerereze niba imitekerereze yawe ikikubwira ko kamere ikiriho ikibwira kuko ushobora gukora ibyaha nk'abandi bose ushobora kugenda nk'uko abandi bose bagenda uri umunyabyaha kimwe n'abandi ubwo rero ni imitekerereze yawe ariko bibiri biragukebuye ku murongo wa cumi na rimwe uyu murongo ugira uwawe nawe aba ari ko witekereza ko wapfuye ku byaha utangire utekereze kuri uwo mupfu utekereze kuri kamere yapfuye bya bindi wakoraga bya kera uza uvuga ngo uze ubyita ngo wamupfuwe kamere ni ikubwira ngo kuri kugiyite wamupfuwe urimo urazuka gute pfa komeza upfe kugira ngo ubeho ku bw'imana niyo mpamvu paul yabwiye abaroma arababwira ngo noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yawe nk'izapfa ngo muyumvire mwumvire nibyo irarikira kandi ntimugahe ntimuhe ibyaha ingingo zanyu bibiriya yavuze ngo ndimukimike ibyaha mu mibiri yawe umubiri ni uwawe ibyaha ntukabicumbikire ntugahe ntugafate ingingo zawe amaboko yawe amaguru yawe amatwi yawe imitekerereze yawe ngo ubihibzaho bibe ngo ingingo ntimugafahe ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa ahubwo mwitange mwihimana nk'abazuke imibereho y'abateranyijwe na yesu kirisito ni ukwitekereza nk'abapfuye bakabaho kubw'imana bakitangira imana nk'abazuki ubuzima bushya bwo muri kirisito yesu imibereho yo muri kirisito yesu ishoboka gusa ku bantu Yesu urupfu rwa yesu barangiza bagatekereza nabo nk'uko bapfuye barangiza gutekereza nk'uko bafuye bakamenya ko bazutse batazukiye batazukiye imishinga yo gukora ibyaha bazukiye umushinga w'imana bwa Yesu sito barangiza bakaza bitangira imana nk'abazuke wiha imana nk'umuntu wazutse ese witekereza nk'umuzuke ingingo zacu ngo tuziha imana kuba intwaro zo gukiranuka amaboko abintwara yo gukora ibyo gukiranuka amaguru abintwara yo gukora ibyo gukiranuka umubiri wacu uko tungana kose ni ibizaca imana biba biduhaye bibe intwaro zo gukora ibyo gukira ibyaha ntibikadutegeke tidutegekwe n'abapfu umupfu ntagira ijambo umupfu ntagira ijambo tafite adire ku ngingo zawe bibiri yavuze ngo impamvu bigomba kumera gutyo ibyaha ntibikabategeke kuko mutage twagwa n'amategeko abantu bari munsi y'ibyaha baririmba hatari ibyaha ntabategekwa n'amategeko ariko twebwe turi munsi y'ubuntu bw'imana tugomba gutegekwa n'ibyaha kuko dufite umutegeka wacu dufite ikidutegeka kigomba kudutwara ni ugukiranuka kubwo kwizera Yesu yisukirisito nuko tugire duti mbese dukora ibyaha kuko dutwarwa tudatwarwa n'amategeko ahubwo tugatwarwa n'ubuntu bibiriya yavuze ngo ntibikabeho ntimuzi yuko uwo wihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo imbata z'ibyaha z'ibyaha bizana urufu cyangwa izo kumvira imana bizana gukiranuka ariko imana ishimwe imana ishimwe kuko nubwo ubwo mwarimmbata z'ibyaha mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mana maze mubaturwe mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukira inyigisho twigishijwe zihura na yesu kirisito zaratubatuye zitubatura mu mategeko zitugira imbata zo gukiranuka ibyo mbivuze nk'umuntu bwintege nke z'imibiri yanyu kuko nk'uko mwahaga ibiteyi soni ntubugome ingingo zanyu kuba imbata zazo bigatuma muba bagome aba ari nako nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata kugira ngo muhezwe uyu munsi ni amahitamo kugira ngo abwire hari ikintu kimwe abakirisitu bavuga bakabeshyira satane Satani yasanze aramfata arananira ni uko ankoresha ibyaha ibyo ni ibintu abantu benshi babesha kandi atari byo mureke mbabwire ni we uhitamwo guha satani ukuboko no guha satani ukuguru n'amatwi n'umutwe n'ibirenge byawe ukamwiha wenyine hari igihe wihaye satani uha satani imbata uyu munsi ijambo ry'imana rero ko kugira ngo warapfuye ufite ubwenge buzima tukira imbata z'icyaha ufite kubashishwa n'imana ufite no guhitamo fata ingingo zawe uzihe imana z’ibitwaro yo gukiranuka ingingo zacu z’ibimbata yo gukora ibyo gukiranuka ni ko ijambo ry'imana ritubwiye bibiravuga ngo ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwagaga no gukiranuka mbezi icyo gihe mweraga imbuto ke zitari ibikozasoni ubu amaherezo byazo bikaba ari urufu ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba muri imbata z'imana mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa kandi amaherezo ni ubugingo buhoraho kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu naho impano y'imana ari ubugingo buhoraho muri kirisito y'isuku bene data turangiza turimo turavuga ubugingo bwateranyijwe na yesu kirisito imibereho misha y'abakirisito babaye umwana y'isukirisito mu rupfu rwe no mu guhabwa no mu kuzuka bakaba bari mu bugingo busha iri jambo ry'imana ryatubwiye ngo mu nshya make kugira ngo wumve nimba utumvise neza umenye yuko igihe wizeraga isukirisite ukabatizwa warubatijwe kuba umwe n'icyabayeho na yesu Yesu yesukirisite yarabambwe ku musaraba nawe warabambwe kirisito yarahambwe nawe urahambwa kirisito yarazutse nawe warazutse witekereze nk'umufu iryo ni ijambo rya mbere ujye witekereza nk'umufu kandi ubwo wagiye muri yorodani wari ugiye gushingura kamere witekereze kamere nk'uwapfuye mwitekereze nk'abapfuye ijambo rigira kabiri ni ukwiha imana nk'umuzuke ntukiri wa wundi wa kera uri umuzuke uwa kera yarapfuye wijya kumugarura kumukura mwirimbeho wamushinguye wije kumera nk'uko wari umeze kera kuko warashinguwe ahubwo imana nk'umuzuke iri jambo rindi rikurikiraho rya gatatu riravuga ngo ufate ingingo zawe zibe imbata yo gukora ibyo gukiranuka udeside uvuga ngo ingingo ntizange mfite amahitamo Satani ntafata ku ngufu satani ntajyanisha agatugu iyo umuntu agiye gukora umushinga aratekereza yarangiza gutekereza akagira amarangamutima agahitamo akagira n'imbaraga zo kubikora ibyo byose urabifite nawe fata ingingo zawe we kuzigira imbata z'ibyaha ahubwo uzigire imbata yo gukora ibyo gukiranuka ntugitwagwa n'amategeko ahubwo twagwa n'ubuntu ufite uadiri yo kubwira ingingo zawe imana nk'umuzuke numara kwiha nk'imana nk'umuzuke ingingo zawe uzihe zibe intwaro yo gukora ibyo gukiranuka zibe intwaro uyu munsi ingingo zawe zihinduka intwaro yo gukora ibyo gukiranuka ni ko ijambo ry'imana ritubwiye biba imana yavuze ngo imana mw'ihimana nk'abazuke mwitange mw'ihimana nk'abazuke n'ingingo zanyu muziho imana kuba intwaro zo gukiranuka kuba intwaro zo gukiranuka ingingo zacu tuzihe imana bibiri yavuze ngo kera twakoraga ibibi kandi ibihembo byabo bwari urupfu ariko ubu nyine imana yaduhaye yesu kirisito imana yatugize umwe na yesu kirisito twabaye umwe na yesu kirisito turabazuke dufite ubugingo buhoraho dufite gukiranuka reka kuko twabimenye dukomeze twitware twabaye umwe na yesu we kwitwara kuko uwishakiye ngo ubuntu bwarabonetse oya ubuntu bwaje kugugira umupfu ubuntu bwaje kuguteranya na yesu ngo na yesu bwaje kukugira ngo witwe muzuke abakristo bose ni abantu bazutse bari mu bugingo busha bateranyijwe na yesu kristo bene data ubuzima bwo kunezeza imana ni ubuzima bw'abantu bitekereza kuko kamere yapfuye bakiha imana nk'abazuke bakaba barabayo umwe na yesu kristo bakaba bafite ubugingo buraho urupfu satani ibindi bintu byose ntibiba biba bifiteho ububasha ni abantu bafite umudendezo kuko badafitanye isano n'ibyaha badafitanye isano n'amategeko ahubwo ni bazima muri kirisito yesu uko kirisito ari niko nabo bari kirisito ariho ku bw'imana n'abo bariho ku bwa yesu kirisito nimba warapfaranye na kirisito uriho ku turiho ku bwawe turiho ku bw'umuryango uriho ku bwa yesu kirisito ku mana ha ingingo zawe yesu ha ibitekerezo zawe yesu witekereze nk'umupfu mu buzima bwawe bwose ubwo ni bwo buzima bw'abantu babaye umwe na yesu kirisito yesu kirisito yarabuze ngo ntacu mwakora mutafite kuko umukirisito ni umuntu wabaye umwe na yesu kirisito kirisito ni yerekanwa n'abazerekanwa ijambo ry'imana ridufashe kandi rituganze amen